Twongeye kubasuhuza mwese abadukurikiye mu kiganiro Ijwi ry'Urubyiruko, ikiganiro mukurikira ku wa kane isaha 8 ndetse no ku cyumweru isaha 8 kugeza isaha 9. Ni ikiganiro tuganira ku ngingo zitandukanye, icyo kibategura kandi kibagezaho nitwa Nibishaka Jean Baptiste, mukunda kwita Yohani Umubatiza. Ikiganiro cy'uyu munsi tugiye kuza kuba tuganira kuri kamera, hari n'Igena Dorukase agiye kudufasha ndetse no kuri teknikara turi kumwe na bagenzi be. Reka rero mbabwire yuko uyu munsi tugiye kuganira ku cyumweru cy'Abasaveri. Icyumweru cy'Abasaveri ni icyumweru kigaruka buri mwaka. Ese kibanda kuki gitegurwa, kiba gikorerwamo ibihe bikorwa? Turaza kuba turi kumwe rero n'umutumirwa, natumiye umutware w'Abasaveri ku rwego rw'igihugu mu Rwanda, akaba yitwa Aviateri Aviateri Bicari, agiye kudufasha rero kugira ngo tuganire ku kiri iki cyumweru nyine cya Gisaveri. Reka rero dutangire tumuha ikaze. Bicari, tugwaye ikaze. Murakoze cyane Jean Baptiste. Ntangiye ngira ni icyumweru cya Gisaveri, ubwo dukurikiye yahita yibaza ati se icyumweru cya Gisaveri kubera iki? Iki cyumweru cyajeho, ubanze dusobanure mu magambo arambuye kugira ngo dukurikiye amenye icyumweru cya Gisaveri ni iki, kiba kirimo ibihe bikorwa. Nyuma yaho tureta unatubwira henda n'Abasaveri, amazina n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Murakoze cyane. Ndumva ndatangira nshimira PACIS TV ituba hafi cyane mu bihe bitandukanye, idufasha gutanga ubutumwa bw'umuryango w'Abasaveri, haba muri iki kiganiro cya isaha y'Urubyiruko, haba mu bindi biganiro PACIS TV tegura. Murakoze cyane. Ngarutse rero ku kibazo cyawe uti turi mu cyumweru cy'Abasaveri. Nibyo, icyumweru cy'Abasaveri urebye cyatangiye gutegurwa aho Padiri de Fur washinze umuryango w'Abasaveri yitabiye Imana hari ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 8 mu 2012. Kuva icyo gihe rero icyumweru kibanziriza uwo munsi tugikoramo ibikorwa byo kumwibuka, kwibuka ibyo yagejeje ku muryango w'Abasaveri cyane cyane ku rubyiruko. Ni icyumweru rero tugaruka ku ndangagaciro z'umuryango w'Abasaveri zibumbiye mu bikorwa by'ubwoko butatu. Hari ibikorwa bya gitumwa, ni ibikorwa bitegurirwa mu kiliziya kugira ngo umusaveri yongere kumva ko ari umukirisitu, yongere kwitabira ubutumwa bwe mu kiliziya. Akenshi usanga abasaveri bakora umwiherero ukongera kubaka ubutumwa bwabo, ariko cyane cyane kongera kubaka ukwemera kwabo. Icyiciro cya kabiri ni ibikorwa by'urukundo. Ni icyumweru umusaveri aho ari hose agomba kugira igikorwa cy'urukundo akora, yaba ku giti cye cyangwa se bari hamwe mu matorero cyangwa se mu mitwe bakoreramo. Umutwe ni urwego rwa paruwasi. Hanyuma rero ibikorwa by'urukundo ni ibikorwa bitandukanye. Ibyo bakorera hamwe bishobora kuba ari igikorwa kinini nko kubakira umuntu utishoboye, ariko ibikorwa umuntu ashobora gukora ku giti cye nabyo ni byinshi. Ashobora gufasha mu vandimwe muturanyi igihe abona abishoboye, cyane cyane ko rimwe mu mategeko y'umuryango avuga ko umusaveri abona mu bukene bw'undi itegeko ryo gufasha. Icyiciro cya gatatu rero cy'ibikorwa ni ibikorwa by'amajyambere. Ibyo wenda ntibyaharirwa iki cyumweru, ariko twifuza ko umusaveri ataba ari we umunyarwanda usigara inyuma igihe abandi bari gutera imbere. Niyo mpamvu ni icyerekezo twari twafashe muri uyu mwaka turimo gusoza, kivuga ngo umusaveri aharanira kwiyubaka kuri roho no ku mubiri mu muryango.
Urakoze cyane bwana Bicari. Utubwiye muri make icyumweru cya Gisaveri turagisobanukiwe niba bikiranga. Reka yenda twinjire nko watubwiye ko washinze umuryango nyakugendera Padre Defu amaze twabaze dusanga ni imyaka 10 ishize yitabye Imana. Katurebe icyorezo cya COVID-19 hari byinshi cyahungabanije no guhura kw'abantu. Tugiye imbere yacyo gatongera ngo nibwo bwa mbere mugiye guhura nyuma y'icyorezo cya COVID-19 ko gicika intege. Nubwo twavuga tuti ntaho cyagiye abantu bagomba kwirinda mbere y'icyorezo cya COVID-19, iki cyumweru cyabaga giteye gite, cyabaga gifite izi activity kugira ngo tuze kureberaho yenda activity zindi zigiye gukomeza nyuma ya COVID-19. Murakoze. Mbere yuko icyorezo cya COVID-19 gihungabanya ibikorwa kenshi bikorerwa hamwe, icyumweru cya Gisaveri cyabaga gishyushye, cyabaga cyatumaga abantu bahura bagasabana, niba basomye misa nyuma ya misa bagatarama bakibuka ibikorwa byinshi Padiri Defour yabagejejeho. Ubwo ni mu rwego wenda rwa paruwasi imwe cyangwa se rw'itorero. Ariko kandi umuryango w'Abasaveri ni umuryango mpuzamahanga, ntago uri mu Rwanda gusa. Ni ukuvuga ko buri mwaka Abasaveri baturuka mu bihugu bitandukanye bahuriraga mu gihugu kimwe. Nkatwe ngira ngo nitwe twasoje icyo navuga mbere ya COVID kwakira icyo cyumweru. Ni icyumweru kibamo amahugurwa ku rwego mpuzamahanga, abatwari n'abatwarikazi b'umuryango. Icyo gihe twari twahuje abaturutse I Burundi, abaturutse I Congo, muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, abaturutse I Burundi. Twari dufite n'abavandimwe baturutse muri Tanzania na Kenya. Bari baje kudufasha kureba ubutumwa bwacu uko bwarushaho gutera imbere. Ni icyumweru rero cyahuje abantu benshi cyane ku buryo ku munsi wo kugisoza hari ku cyicaro cy'umuryango w'Abasaveri Nyamirambo hahuriye abantu barenga 2500. Icyo gihe impamvu wumva nyine cyari igikorwa gikomeye, twari twakoze n'urugendo rwo kwibuka, twatangiriye kuri paruwasi Nyamirambo abahazi kuzamuka kugera kuri stade. Urumva abo bantu twasabye uburenganzira na polisi iradufasha iradushyigikira, urumva cyari igikorwa kinini. Yego. Nyuma rero twinjiye muri COVID abantu ntibongera guhura, tukajya tunyuza ubutumwa kuri PACIS TV. Niyo mpamvu nongera kubashimira cyane. Ndabyibuka mu mwaka ushize Nyamirambo, abantu ariko urumva twagaragara kuri kamera dupfutse umunwa n'amazuru, ntabwo byari byoroshye. Yego. Niyo mpamvu rero twakwishimira ko aribwo twongeye gutunganya iki cyumweru, tureba n'amaso ku yandi dushobora guhura. Twakomeza kubishimira Imana, ariko nanone dukomeza no kwirinda kubera ko iki cyorezo ntawe kirajya gishobora kongera kutumira nabi igihe cyacyo cyose. Urakoze cyane. Rero ubwo tubonye ibyo bikorwa uko byabaga bimeze icyumweru cya Gisaveri, ngira ngo uwanyuraga muri icyo gice cy'Inyamirambo muri icyo gihe kuri uwo munsi naho yari mu nkengero zayo yumvaga amajwi na muvoma zikomeye cyane, bitumye rero duhita dutekereza tuti noneho se uyu mwaka noneho icyumweru cya Gisaveri cyateguwe gute, kizarangwa n'ibihe bikorwa, kizaba kimeze gite? Murakoze. Nkuko nari mbivuze, icyumweru nyine cyari cyatangiye kongera kwizihizwa ku rwego mpuzamahanga. Ariko kubera ibibazo biri muri Congo, naho kuko niyo yari itahiwe kwakira, yego, twagomba kubikorera I Bukavu. Ariko ntabwo byarabaye. Byabaye hagati y'itariki ya 5 n'iya 7 mu kwezi kwa 8, ariko ntago hagiye abantu benshi, ntago bwitabire bwabaye bwinshi. Ahubwo ibiro by'umuryango ku rwego rw'isi biri I Bukavu nyine bitwemerera nk'igihugu ko natwe twagerageza guhuza abantu. Natwe rero ntabwo twakwirengagiza ko icyorezo kitaracika burundu, ntabwo tuzahuza abantu benshi cyane, ariko tuzahuza
byibura abantu bahagarariye abandi muri buri diyoseze tukaba twaranatumiye n'abasaveri bo mu bihugu bidukikije abi Burundi abo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abi Bugande tukaba twizeye ko bazaza tukazahura turi hafi abantu nka 600 ntaguciye mu ijambo kuba dukurikiye twaba tumwe muri iki kiganiro kobera ko abenshi mu basaveri n'urubyiruko nubwo harimo imitwe itandukanye ariko abenshi n'abajene nubwo baradukurikiye itariki icyumweru cyagombaga icyo cyatangiriyeho ni ryari gusoza ni ryari kugira ngo tubone nyine icyo cyumweru activities zirimo urakoze iki cyumweru cyatangiye kuri 15 zikwa 8 ku munsi wa Assomption kikazasozwa ku cyumweru nyine ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 8 kigaza mu minsi mikuru wenda mpereho navuga ko uyu mwaka udasanzwe kubera iki ko umwaka uzabamo amasabukuru ahuriranye icyambere nuko uko warumaze kubivuga ni isabukuru ni y'imyaka 10 Padiri de Fura amaze yitabye Imana umva imyaka 10 igomba gusiga ikimenyetso ariko kandi byahuriranye n'imyaka 70 umuryango w'abasaveri umaze ushinzwe nyine na no Padiri de Fura imyaka 70 ni myinshi rero ntabwo tugitaguza twavuga ko tubaye ubukombe yego hanyuma rero by'umwihariko turi kuvuga ko ari kimwe kidasanzwe kubera ko mu rwego rwo kwerekana ko umuhamagaro Padiri de Fura yahaye umuryango w'abasaveri cyane cyane ari wo kurera ku cyicaro cy'umuryango Inyamirambo mu karere ka Nyarugenge hatangiye ishuri ritangira ari ishuri ry'incuke ariko ubu ririmo n'amashuri abanza kuri iryo shuri rero ubu ngubu dufite umugisha wo kuba tugiye gutaha inyubako y'ibyumba 12 ni inzu igeretse kabiri urubanga ifite amataje 3 niko yego tukaba rero kuri kiriya cyumweru kuri 21 ariho iyo nzu izatahwa ku mugaragaro mu gitambo cya misa gishobora kuzayoborwa na nyiricyubahiro Antoine Cardinal Kambanda ubwo natwe muradutumira turabatumiye pe turabatumiye nizeye ko PACIS izahatubera izahabera abayikurikira urumva rero ko ari umunsi udasanzwe nkuko twabivugaga yego aha urakoze cyane bicari birumvikana niba izo gahunda zose ari aho ngaho muzigejeje birumvikana ni ntekerezo yari muri ya gahunda watubwiraga irimo umuhamagaro w'uburezi ibi byose bikaba bizabera ku cyicaro cy'umuryango yego aha urakoze cyane hanyuma ni ukuvuga ngo muri uru rugendo rw'imyaka umuntu yavuga 70 kuko ndumva ugashobora kuba ari nko guhera mu 1952 nko mu Rwanda aba basaveri barajya kugera mu kihe kigero ugereranije n'ibyiciro barimo wabitwibutsa kuko hari ubona abo tubona babana hari abo tubona burubyiruko hari nabo tubona bakuze mu babara gute mu byiciro no mu nyito murakoze cyane umuryango w'abasaveri urya ufite umwihariko kubera ko Padiri de Fura yarafite impano y'uburezi yari umurezi udasanzwe bivuga rero umuryango yashinze yawukoze ku buryo ujyana n'umuntu mu mikurire ye kuzarinda asaza bivuga rero ko ubu ngubu dufite intera enye intera ya mbere ni y'abana babana batangiye gusanga abandi nibo twita abishimye n'abana batoya ariko batari bato cyane batangiye kujya gukina n'abandi batangiye kwegera abandi batangiye guhura n'abandi n'abana bahurebye guhera ku myaka 67 kuzageza ku myaka 10 yego abo rero tubita bishimye ibikorwa byabo ahanini birangwa niyo ntego yo kwishima yo kwishimira kumwe kuba kumwe n'abandi ariko kandi bakanarirwa nyine muri icyo cyerekezo
Iyo bamaze kugimbuka rero batangiye kugira hagati y'imyaka 10 na 13 cyangwa 14 babita intwari. Yego, ni umutwe harya ni iki? Ni intero. Intero y'intwari. Yego. Ubu rero nabana ba batangiye kugira amatsiko, batangiye kwiga utuntu, batangiye gukina none ibintu birimo ingufu. Iyo nabyo hari uburyo barerwa. Noneho rero batangira gukura bageze mu myaka 14-15 kuzamura niwo twita abanyeshyaka. Ni babandi rero batangiye none kuri za ngufu z'intwari hatangiye kujyamo none n'ibitekerezo by'abantu batangiye gukura batangiye kugira ishyaka ryo kwiteza imbere byo muri iki gihe babyita nk'ubuntu gupanga no guhanga gukora gahunda guhanga udushya ibyo bakabikora mu kwiteza imbere ubwabo gutekereza ahazaza habo ariko no gufasha abato yabasigaye ibyo kandi bigakorerwa ahantu habiri nubwo umuntu aba hari hose bigakorerwa mu kiliziya mu kwemera kwe asangiye n'abandi bigakorerwa no mu gihugu agomba kuba umukristo mwiza akaba n'umunyagihugu mwiza ubwo mu Rwanda nyine akaba ari umunyarwanda wuzuye ukunda igihugu cye ukunda abanyagihugu yego hanyuma intera rero ya kane ni intera y'abakuru mu magambo ahinnye tuyita ugusa cyangwa se urunana rw'abasaveri bakuru akaba ari urebye n'abarezi n'abarezi n'abajyanama harabonyabona babasaza bafite imvi barahari pe barahari harabo tuzajya tukuzanira nabo no mu kiganiro cyacu cy'ubutaburiya tuzakira umwe yego aha arakoze cyane bwana Bicari Viateur akaba ari umutware w'abasaveri mu Rwanda arimo turaganira wowe ukiza kuri televiziyo yawe tukubwire ko turimo tuganira ku cyumweru cya gisaveri cyangwa se cyumweru cyahari w'abasaveri aho twumvise ko cyatangiye ku tariki ya 15 z'uku kwezi kwa 8 kugeza ku tariki ya 21 aho harimo ibikorwa bikomatanije harimo kuzirikana imyaka 70 uyu muryango maze ushinzwe na nyakwigendera Padiri Defour hanyuma akaba ni imyaka 10 uyu mupadiri amaze yitabye Imana turimo turaganira rero kuri gahunda zizaranga iki cyumweru umuntu yavuga ati rero ubu ngubu urubyiruko abakuru abasaveri bari rya no hino bari gukora iki mu kugira ngo bitabire se mu biteguye gute umunsi mu biteguye gute ese ntibazaba ari benshi cyane niba ari benshi muzamwe ufite ubushobozi bwo kubakira cyangwa se mugira organization yo gute kugira ngo mumenye nyine abatangiye kwitegura gufata urugendo rwo kuza I Kigali murakoze cyane nari nabikomojeho umusavera hari iki cyumweru n'iki abenshi ubu twatangiye kubona amakuru harabagize harabakoze ingando kandi ingando nizo akenshi bakoreramo bya bikorwa by'urukundo ni naho bakorera ibikorwa bya gitumwa bashobora no gukora ikigikorwa cy'amajyambere niba bagiteguye abo rero ni nabyo twifuriza muri musavera hwari atareka ngo iki cyumweru kigende nta gikorwa koze kimwibutsa ko ari umusaveri noneho ariko nkuko nanone nigeze kubivuga icyorezo ntabwo kiracika burundu niyo mpamvu ku cyumweru kuri 21 z'ukwa 8 ntabwo tuzakira abasaveri bose ahubwo tuzakira ababahagarariye abandi baturutse ku muri buri diyoseze ndetse dufite n'abashyitsi bazava mu bindi bihugu nkuko nigeze kubivuga hari abazava muri Congo hari ibiro by'umuryango ku rwego mpuzamahanga hari n'aba kongomani ubwabo hari abazava Uganda hari abazava Burundi kugeza ubu nibo turi kubona bazaza hanyuma rero nabo nyine abasaveri mu nzego zitandukanye tukumva tuzakira abantu wenda bari hagati ya 500 na 600 birumvikana zaba ari benshi bwana Bicari rero muri kiliziya gatolika cyangwa se no muri gahunda z'abantu batandukanye bagiye intangiro y'umwaka hari umwaka utangira mu kwa mbere ukagera mu kwa 12 hari n'abandi bagira utangira mu kwa 9 ukageza mu kundi kwa 8 mwe umwaka wanyu utangira ryari utangirana n'ibihe bikorwa murakoze cyane
mpaye umwanya mwiza cyane wo gutanga ubutumwa navuga bwo gusoza umwaka wa Gisaveri kubera ko umwaka wa Gisaveri urimo gusoza kuko ujya gusa n'umwaka wa Kiriziya wacu rero utangirana n'ukwezi kwa Nzeri kwezi kwa cyenda ugasozwa n'ukwezi kwa Kanama cyangwa ukwezi kwa munani yego ubundi rero umwaka wa Gisaveri utangizwa n'urugendo rutagatifu dukorera ikibeho yego nabyo nkuko wabivugaga covid yatumye hari hagiye gushira imyaka itatu tutajyayo ubu rero nkabashishikaza abasaveri bose ko bakomeza kwitegura kuko ubwo butumwa bwabagezeho barabizi nuko uko bashoboye kose twizere ko babitse agatike ku buryo ku itariki eshatu z'ukwezi kwa cyenda twese twazahurira kibeho akaba ari naho duhabwa ubutumwa bw'umwaka mushyashya wa Gisaveri ari naho intego tugamije muri uyu mwaka icyerekezo mbega ni aho ngaho ubutumwa buzatangirwa uvuze urugendo rwo kujya ikibeho ejo bundi twabonye ubwitabire bukomeye cyane bw'abantu bagiye baturuka mu bihugu bitandukanye mpita nibuka kera si kera habagaho abantu bagendaga n'amaguru ugasanga baturutse mu bice runaka barimo wagenda ukabanyuraho n'umuhanda utaraba mwiza si gahunda nanone ni ukugenda n'amaguru cyangwa urubyiruko n'abandi basaveri bari yongoneza n'amamodoka mukagenda mugahurira ikibeho buri diocese igira kubitegura uburyo bwose burashoboka harabaza n'amaguru mu rwego rwo kwitagatifuza harabishyira hamwe bakashaka amamodoka hari n'ababikora byombi harabakora abatega imodoka bagera hafi none bakavuga ati wende ibirometero bitanu cyangwa icumi bya nyuma turabigenda n'amaguru mu rwego rwo kwitagatifuza abo bose rero twizeye ko bazaba benshi bihagije kuko niba umuryango w'abasaveri tubara byibura abantu barenga ibihumbi mirongo itanu ntabwo twagombye byibura kubura ibihumbi bitanu numva aribo baba ari bakeya bahahuriye yego birumvikana nitubona n'umwanya cyangwa se tukabona bishoboka dushobora kuzakurikirana urwo rugendo nanone muri gahunda zitandukanye za PACIS TV reka noneho turebe ku kijyanye hari abato aka kanya babonye iki kiganiro bifuza kuba nabo baba basaveri bakinjira mu muryango w'abasaveri twagira ngo twibutse se kugira ngo umuntu atwininge cyangwa se ajye mu muryango w'abasaveri bica muzihe nzira ubishaka kano kanya anyura muhe nzira muri diocese ye muri paruwasi cyangwa se no mu muryango remezo murakoze ni ikibazo cyiza kuko hari abantu babona twambaye ibimenyetso byose akabase mukora iki mubaye gute si umuntu yabisunga gute cyane cyane ababona ibikorwa dukora hirya no hino nababwira ko umuryango w'abasaveri ni umuryango wa Kiliziya Gatolika bivuga ko ni umuryango ukorera muri Kiliziya Gatolika ugendera ku kwemera Gatolika ariko udaheza ni ukuvuga ngo umuntu wese ureba ubutumwa butangirwamo akumva buramufasha araza ariko kugira ngo ajyane ajye mu nzego zitandukanye bisaba ko aba abarizwa mu kwemera Gatolika uwumva rero ashaka kujyamo ajya aho abasaveri bateranira akenshi ni kuri paruwasi cyangwa kuri santrali imwegereye akareba uhagarariye abandi cyangwa se n'umusaveri wese yabwira yamugeza ku muyobozi we noneho akavuga iki cyifuzo cye bakamwakira ndumva nta muntu basubiza inyuma hanyuma bakamuha igihe cyo kugeragezwa kenshi na amezi abiri cyangwa atatu bakamusobanurira ibyo bemera uburyo babaho amategeko dufite amategeko dufite imigenzo myiza amategeko y'abasaveri ni amategeko 10 hari intego hari ibyo byibanze noneho yamara kubimenyera hakaba umuhango wo kumwemerera kuba umusaveri
no kumwemerera cyane cyane kwambara ikimenyetso cy'ibanze aricyo furari. Ubwo akababaye umusaveri urebye w'umutangizi. Ubwo rero noneho akomeza imyitozo, akomeza inyigisho, kuko nkuko navuze Padre de Four yari afite impano y'uburezi. Ibintu byose birategurwa igihembwe ku kindi, dufite icyo twita urwego rw'amajyambere rwerekana uko umuntu agenda kura ava mu cyiciro kimwe ajya mu kindi, ava mu ntera imwe ajya mu yindi. Iyo rero amaze kubimenyera neza, hakurikira icyo bita gusezerana. Mugira amasezerano. Tugira amasezerano. Niho uzabona abantu bambara kagatambaro. Jyewe unasezeranye mu rwego cyangwa se mu ntera ya UBSA. Tubyita umusaraba w'umuriro. Ariko abanyeshyaka babandi babasore b'urubyiruko, yego b'urubyiruko ariko rukuru, basezerana icyo bita umusaraba wa zahabu n'amasezerano y'abanyeshyaka. Yego. Hanyuma babandi twita intwari nabo bagira iyo bita umusaraba wa feza. Nabo niyo masezerano y'intwari. Yego. Nabishimye bagira umusaraba wabo cyangwa se amasezerano yabo yabishimye iyo matangiye kumva ibyari byo. Nyuma rero uko iyo umaze gusezerana, noneho ugira n'ibikorwa bikuranga, kuko ntabwo ujya wasabere nk'ujya mu kigare gusa gisupasunika. Oya, ujyamo ugakora ukagerageza nayo guteza abandi imbere. Ibyo rero iyo wakoze iki igikorwa cy'indashyikirwa, hari byo bita amashimwe. Ubwo ayanjye nago nayambaye, ariko abasaviri uzabona bambaye amakamba. Hari amakamba, amakamba kenshi ni inzego, ariko hari abo utuntu twa mpande eshatu uzabona turi hano tumeze nk'amapeti. Burya rero ni amashimwe. Ni ukuvuga ngo hari ubikora mu basaviri ariko akaza ari umuririmbyi, akitangira uburirimbyi cyangwa zikwanima, cyangwa zikwanima mushyushya rugamba, mushyushya rugamba. Hari uza azobereye mu gusenga, gusenga cyangwa se gusoma ivanjiri no kuyisobanura, yego, ubwo nawe agira ishimo rye. Hari uzobera mu mikino, yego, ubwo nawe akagira ishimo rye. Ubwo wenda impano zitandukanye, izo mpano zose, mbega no mu iyo twakoze ingano, hari umu specialist wo guteka, yego, akaba ari byo afitemo impano. Ngo nawe agira ishimo rye, yego. Ubutaha wenda tuzakora ikiganiro cyihariye cyo impano za impano zigaragara mu basave, n'ukuntu tuziteza imbere, yego, n'ukuntu nuko zihabwa n'amashimwe. Hari rwose n'amahugurwa yihariye nk'ay'ubutabazi duhabwa na Croix Rouge, nayo iyo wayakurikiye neza uhabwa na none ishimo. Hari ushobora gusanga afite amashimwe menshi yuzuye rwose. Aha, birumvikana cyane rero. Turimo turerekeza ku musozo w'ikiganiro cyacu. Nkuko nabibabwiye rero, turimo turaganira ku cyumweru cya Gisaveri, aho urubyiruko rwinshi ndetse abato n'abakuru usanga iki cyumweru bakigiramo ibikorwa bitandukanye bijyanye n'inyine no mu ntego zabo, harimo no kwitagatifuza. Ubu twaganiraga rero ku kijyanye n'umuryango w'abasaveri mu Rwanda, umuryango ufite icyicaro i Bukavu muri Zaire, naho watangiriye. Tuvuga Zaire kubera ko icyo gihe hatangira muri 1952 hari muri Zaire, ubu ni ari Kongo n'ubundi. Ubu ni muri Repubulika yamaze guhindura amazina kenshi. Yego. Birumvikana rero, ngira ngo tugana ku musozo, reka dusoreze nanone ku utakurikiye ikiganiro kuri gahunda y'icyumweru cya Gisaveri, uburyo kizaba gifite nizo activity n'ubutumire ku batuye Inyamirambo, kugira ngo niba nabona nizo activity bazasobanukirwe n'ibyari byo. Murakoze. Tuributsa ko uyu mwaka umuryango w'abasaveri wizihiza imyaka 70 umaze ushinzwe, hanyuma tukiziza n'imyaka 10 Padre de Four wawushinze amaze arangije urugendo rwe hano ku isi. Hanyuma kandi mu rwego rwo kumuha agaciro no gushyira mu ngiro umuhamagaro we w'uburezi, tukaba
tuzabikora ayuma yomisi mikuru tuzayihuza no gutaha inyubako y'ibyumba 12 yo kwishuri ryamwitiriwe byitwa Centre Scolaire Georges de Foure diri ku cyicaro cy'umuryango w'Abasaveri Inyamirambo. Ibyo rero bikazakorwa ku itariki 21 z'ukwezi kwa 8 2022 ariho nyine twiziza nyirizina itariki Padiri Georges de Foure yitabye Imana kubera ko yitabye Imana kuri 21 z'ukwa 8 muri 2012. Tukaza bikora rero mu rwego rw'igihugu ariko tukaba dufite n'abashyitsi bazava mu bihugu bidukikije. Ntabwo ari umunsi mukuru munini cyane kubera ko tukiri guhangana n'icyorezo cya COVID no gukomeza kwiyubaka no gukomeza kwiyubaka gahoro gahoro, ariko kandi byibura buri diocese isaba ihagarariwe. Yego, arakoze cyane. Rero ngira ngo abari badukurikiye mwabyumvise ko umuryango w'Abasaveri mu Rwanda iki cyumweru muhamagarirwa abasaveri aho muri iryano no muhamagarirwa kugira ibikorwa bya gitwari, ibikorwa byo kwitagatifuza, ibikorwa by'urukundo, hanyuma ubwo abahagarariye abandi bakazabaserukira nyine hano I Kigali Inyamirambo kutari ya 21 niho uyu munsi uzabuhari. Ubwo abari Inyamirambo ntimuzikange mubonye urujyaro rwa rugendo mutaramuheruka kubona, kandi muzababererekere mubabere inshuti n'abavandimwe, hanyuma uyu munsi uzabasha kugenda neza. Ubwo mu biganiro byacu bikurikira rero muzabona yenda uko uyu munsi wagenze, twongere tuganira no tunababaze ibyo bateganya uko byagenze ndetse nuko bari babiteguye, tuzahanyarukira turebe uko bizaba bimeze. Reka tumushimire rero ubwo twari kumwe ni Bwana Bicare Viateur, akaba ari umutware uwo mukuru w'umuryango w'Abasaveri mu Rwanda. Ubwo wowe ugeze ku kiganiro cyacu yenda dusoje twakubwira muri make yuko twaganiraga ku cyumweru cya gisaveri, icyumweru cy'Abasaveri mu Rwanda, akaba ari icyumweru kirimo gahunda ijyanye no kwibuka imyaka 10 padiri washinze uyu muryango we Padiri de Foure nkuko mwabyumvise amaze ashoje urugendo rwe ku isi. Hakaba kandi ari n'impurirane y'imyaka 70 kuva mu 1952 uyu muryango utangizwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, hari Bukavu cyangwa se hari muri Zaire y'icyo gihe. Ndabashimiye cyane rero Genari Nibishaka Jean Baptiste mukunda kwitaho hano mubatiza, ndashimira Dorcas Niyigena wari kuri technique ndetse akanadufasha no ku mashusho ku buryo butandukanye. Tugushimira cyane Bwana Bicari witabiriye ikiganiro cyacu kandi uzemera kwitabira n'ibiganiro byacu by'ubutaha. Murakoze cyane, turagushimiye cyane. Ubwo n'abari badukurikiye rero Ijwi Ry'Urubyiruko naho ubutaha murikurikira ku wa kane no ku cyumweru isa 8 kugeza isa 9 z'amanywa. Mugire ibihe byiza.